Ariko Sabi, buretse. Kubitamo. Buretse nkwereke, Sabi, ujya kwigira ka shobuja, wigize akara kajyayo. Reka nkubwire gike, urabizi ko nkuba, ahubwo kugira ngo unabyemere, ishyura amafaranga yanjye. Amafaranga yawe? Ejo bundi narinzwe niyo nkubitwa ngaha kubera wowe. No, Ishyura no, amafaranga no, uri. Umukobwa wanjye ni ingwate. Nyishyura. Ni ingwate. Ibyo Ni ingwate. Ingwate se nyiki? Wamugeze ingwate kubera amafaranga nkorera. So ushatse kuzana ibintu by'amahane. None uretse usakuze ehe. Kandi Sabi, Mbe hano ni kwande? Ngize amahirwe muraje, we ngize amahirwe muraje, sawa. Noneho bigiye gukemuka. Hano ni kwande? Nimba ari kwande, sanga ni muri ntuza, ni muri orphelinat, ku buryo umwana wanjye aza iki. Wakwibeshye se? So nagize gute? Njyewe Ubundi wanashobuje sha mwitwa Njyewe umukobwa wiwe yaje guhaha ngaha, arahaha, anyaka ibyo yaraje gutora, arabitora, aragenda. None ansanze aha ngaha, ashaka kuza kunkubita no mama. None kubyo utashaka ngo murebe? Ntiwinjiremo aho ngaho. Ntundebe kubera cyangwa kwanga ninjira, kubera cyangwa kwanga ninjira. Sortez vite. Vite se namuna gani? Sortez vite. Vite vite ni nyoko ni ninde? Sortez vite. Ngo nta soni kandi sha, mva nkubwire. Nimumbabarire mwese. Twari tumaze Nimumbabarire. Vite vite, njyewe ni Twari tumaze kuvugana na ngo iki mu rugo iwanjye. Umva, Niko ntacyo Gike. mwantwara sha. Gikeri. Eh? Reka nkubaze, ubundi uteye ute umuhungu wanjye? Uramushakaho iki? Ndashaka umukobwa wanjye urimo aha ngaha kandi ntamubonye. Umva. Ntamubonye, umva. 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 Nimumbabarire, ndasaba ijambo. Umva, umva. Ndagusaba ijambo. Kamari. Tuza, tuza, tuza. Kamari we. Ukagira Imana. Kamari, ntabwo uri akamari mari kakandi Tuza, abana Gikeri, bakubita. tuza, tuza, tuza. Ntabwo uri umugore wawe muto sha. Umukobwa wawe turahuye, aza duhuriye hariya taha. Muhuriye he? Turahuriye mu nzira tuje, ahubwo twari dutegereje aho wari uri turakubura, kuko wagenjeje make, kuko uvuye mu rugo utamaze Nturi umuyobozi. Bitazongera. Nturi umuyobozi. Ubu ningenda namusanga mu rugo. Ntabwo uri umuyobozi. Oya, Ruca. uvuye mu rugo twumvikanye. Cyangwa mucemo kabiri. Oya, umvikanye none. Urugo rwanjye wari Oya, ucamo nde kabiri. Ariko si Undi mwokagira ucamo Imana. kabiri. Uri umuyobozi. Ucamo nde kabiri, none mpita nguhoberanya. Reka mbakiranure. Ba hafi. Reka mbabwire, reka mbakiranure neza. Umva. Reka nkubwire Gikeri. Umva Gikeri, umugore wawe amaze kukubwira ko umuhungu wanyu duhuriye hariya. Yego. Bigaragare ko murimo kubeshya. Ni umukobwa wanjye, ni umukobwa wanjye. None wowe uje kuza kumvangira. Niza turebe ntiza ayo mama. Urarimo nkubitira byibura. Eh, mpereza. Mba hafi. None n'iryo ngiryo. Mba hafi nkubitira, cyangwa nanjye ubwo ndahita nkazirika. Ubundi ko nta muntu wasangira nawe wajya kunywera. Ariko wari uzi n'ibindi. Uracamo kabiri. Nsabire. Karame. Nsabire. Karame. Ba hafi. Ndaba hafi. Fasha. Nsabire, ba hafi, ba hafi, hambere icyo yahereye. Nsabire, ba hafi, ba hafi. Mureke, mureke, mureke. Ba hafi, garukira, garukira. Oya muyobozi. Ibyo wakora byose. Kuyobora abasazi. Kuyobora abasazi. Umeze ute ntiwamujyanye indera? Oya, hano ni muri karere. Ongera umanuke. Ururimi rwawe yahagararaho n'urundi. Mureke, mureke, yongera amanuke. Ihangane. Namufasha nkwereke. Umva Kamili. Namufasha. Namufasha nkwereke. Kama, kama, umva kama. Aho ubundi ubaha. Ni agatangaza, ni ukuri kw'Imana. Umva Sabi. Nsabire, ba hafi. Sabi, ngwino hano, ngwino hano tumuhere. Mugende mu nzu, mugende mu nzu, mugende mu nzu, ngende nkurikirane biriya, ndebe kuriya muntu, mugende mu nzu. Ariko ni agatangaza. Uyu yaranyishe. Basi mubyihanganire, mwihangane, mwihangane. Cyari n'ibikeri. Mwihangane. Ibikeri mwagiye mu mazi koko, cyane kugize amahirwe sha, ukajya mu mazi ugahura n'ingona wagikeriwe. Mureke. Sabi, waretse ikajyana ibikeri mu mazi, ingona. Kama, bati tugende mwihurire, mwihorere, bati tugende. Sabi. Mureke. Ariko Sha, azongera agaruka. Ntakubeshye, iki gitenge uko nkireba Cyiza ariko. Oya, uzi gute ariko bakigutoranyirije? Ntakitoranyije njyewe. Uko ureba rero iki gitenge, Mana we se, urareba. Ufashe kurambura. Mpereza, mpereza, oroshye. Uko ukireba rero, Mana we, iki gitenge Kiranakubereye. Naso ntarakingurira, nanjye rero ntaracyambara. Iki cyitwa ubu ngubu, iki cyitwa mbarusha umugabo. Ubwo urumva ko so abonye icyubahiro gihambaye. Muri karitsiye ntawe uzongera noneho kumumenyera nabi. Reba n'inyuma turebe. Ndaberewe ariko. Kubereye neza. Uretse rero hasigaye nzadodeshe n'iribaya ryacyo, nuko umutayeri nyine. Nzanagushakira n'umutayeri mwiza uri kudoda neza, akidode akudodera agashati keza. Ishati yacyo, iribaya ryacyo. Ku buryo uzaza ugenda ukavuga ati dore. Urakoze, mbega umwana, umukobwa mwiza. Urakoze mama. N'akabara keza We cyane. Ni n'akabara keza cyane, ariko ibi ngibi, yewe data we, byajya inaha ntabwo byari bikunze kuhaboneka, usibye iyo za Kigali. Byangoye kugira ngo nkibone. Byakugoye kugira ngo ukibone. Nta n'undi mugore n'umwe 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 ufite iki gitenge n'ahadi, niwe wari ubizi. Ugiye kubatoneka. Burya erega no kuba uri umuyobozi, ntuba ufite umwenda mwiza nk'uyu nguyu, ntabwo aba ari isoni. Urumva, hari igihe njya kugira ngo muri abo batagiri, muri abo bakungu, nabo ntabwo bajya babona utubazo. Ubwo rero iyo ngiyeyo nzajya ngakubitamo di. Bazaza bavuga ati noneho gikuhera. Oya, ujya bazi ntabwo neza. Bazabitindaho. Oya, ntabwo. Umugabo wanjye, urumva, ubu ngubu niwe ubonye iki ishema. Mva rero nkubwire Sabire, sibyo? Gasopo, gasopo ku mwana wanjye. Ibagirwa umwana wanjye nk'uko wibagiwe ibere rya nyuma. Naho ubundi bitari ibyo, sha do nzagukuramo ingoto uhita ubona gikera uwundi we. Nta soni, ugatinyuka, nta soni, ugashinjagira, ukajyana n'umwana wanjye ukajya kumwereka mu isoko. Rega biriya ntabwo byashimishije, kumwereka mu isoko nkandi. Ubundi niwe muntu wigize nyina, ndabizi n'ahangaha, ariko Ako we gikireka. Ninjye uboroshye. Gike, urabizi ko nkuba njye ntabwo nateta umukobwa wawe, sinshobora kumutereta, sibyo? Nibyo uri kuvuga ngo muve nese umuntu azaza guhaha hano nange kumuha ibintu koko? Azamvugisha nange kumuvugisha? Kumuvugisha, ariko nabwo ukamuvugisha muri metero, nta kuvuga ngo uramuvugisha mwicaranye. Kandi uva nkubwire, nturiya n'umajigo ameze nk'ayo nturo yaguwe neza n'imbeba n'iki n'iki, nzayamena. Ngewe umukobwa wawe sinshobora kumukunda pe, kandi ndakubaha, ndakubaha. Uzibeshye. Keretse yenda byabaye, yenda akaba ari we unkunda, yenda aho ngaho. Ngo akagira utayawanya n'imbwa, akagukunda nta soni. Yaba yayobye se? Yayobye umuhamagaro ku buryo wambwira ngo umukobwa wanjye aragukunda? Wafukura mbesire nyankaragata. Ahubwo umva nkubwire, nzongera no kumubona ahangaha, nzajya mureka atahe, ubundi sigare njye nawe. Do ayo maso ameze nk'ay'ishonzi, cyangwa se uraseka, cyangwa nk'ay'ifi y'intuzo y'impamba, uretse uzayibona. Ariko se? Ariko ndakubwiye ngo ngwaye gasopo, urumva? Nta kibazo, uzamubuze kuza guhaha no kuri botike. Cyangwa shana uko ntagusiga ibyintuzo. Ariko buriya niko mba nkwihoreye, ariko hari igihe nzakubita umusaza hano. Ubu nawe ngiye kwiga ubugome. Umva rero kama, rwose ndagira ngo ngusabe, yewe ngusabe twicare tuganire, hari mfite akababaro ku mutima wanjye. Wakubwira inzara mfite se, nta n'igikoma watetse? Inzara se, urumva nakwicisha inzara? Wowe ufite akababaro nawe ujyeyo, igifu kirimo kirisya. Ahaha, ibyo nawe reka. Rero nkubwire, ndagira ngo nkubwire kandi ngusabe unyumve. Njye nawe urazi imyaka tumaranye, 25 ni ngahe, turasatira 28. Urabizi turafite abana bacu, ndetse abuzukuru turafite. Ariko ndagira ngo ngusabe bose, hari ibintu ukora hano muri karitsiye bikambabaza cyane. Ndiba, ndaroga, nguca inyuma? Ahaha, banza untege amatwi se. Uratangiye kandi natangiye nkubwira neza buhoro, none utangiye kugira birebire. Buriya hari ikintu kimbabaza, imyifato yawe ahangaha muri uyu mudugudu bintera agahinda cyane cyane. By'umwihariko tekereza kuba uhora urwana na muramu wanjye buri munsi, buri munsi. Kandi ikindi kikambabaza ko muramu wanjye atunzwe. Atunze murumuna wanjye kandi akaba ari umuyobozi. Hariya rero bintera ipfunwe ritazashira ku mutima wanjye. Banza untege amatwi se, wireba hirya. Maze iyo njya kukubwira ubu ngubu ugiye kureba hirya hariya nka wandebye. Mbese ese ko waje kunsaba iwacu, ukaza neza, unyitegereza, undeba iwacu bakagukunda, umuryango w'iwanyu tukawukunda, n'iwacu nawo bakawukunda, urareba hirya kubera iki se? Ubuze Gikeri mukubonamo. Ariko ubu duhuye wa muramu wawe. Ariko kama wambabariye guhora uvuga ngo Gikeri, Gikeri. Buriya iyo ukora bya bindi ukora, umwigana bya bindi ukora. Siko agenda se? Oya, n'umugore wari wo muvandimwe wanjye buri munsi ahora aza kubimbaza ko agira intimba ku mutima. Umugore wande? Umugore wa Gikeri. We kisi? Ariko se ibyo bintu wabiretse tukabana neza? Ariko abantu bamaze kugira abuzukuru, iyi urabona ari imyifato y'abantu koko bangana gutya? Erega dusheshe akanguhe, kama. Urumva, ikindi cya kabiri, wenda icyo ni icya mbere, ikindi cya kabiri, wagiye kwishyirishaho ibi bintu. Harya ngo babyita iki? Babyita ibi bintu iki? Tentire. Ngaho ngo tantire, tantire se wagiye kwishyirizaho izo tantire? Sinabikubujije koko? Narabyikirije, nta kibazo, ariko nabyo umenye neza ko bitigeze binshimisha. Umujene dore ikimuranga, tentire. Ego bare. Umujene utijena uretse Gikeri. Ngo umuki, ngo umuki? Umujene. Ayi kabambe. Eh? Wumva, reka nkubwire rero. Iki? Umbabarire, ibi bintu, izi ngeso wubuye ubu. Ariko ubundi ko twamye tubana neza, nta kibazo twari dufite, ibi bundi wabizanye ute? Wabizanye utera? Mbabarira. Ariko mbabarira. Zane. Reka muramu wanjye. Zane. Mureke, mureke, mbabarira, mureke. Zana inka. Ndakumva. Jya uvuga uti: "Karame bosi." Ah, ariko nawe urikuza ugakabya da. Wumva, ngusabe ikintu kimwe: sinzongere kumva uvumvura uvuga iryo jambo ngo Gikeri muri aka kanwa kawe. Gikeri niwe, nanjye ni iwanjye. Ibindi byo kuba naragukuye iwanyu, ese nakoze amakosa? Nkwibitseho. Ariko ye. Nkwibitseho. Ubwo si byo ni Nta n'ibyo tuvugana aha muri karitsiye. Siniba, sindoga, singuca inyuma, ntawe ntuka, ahubwo sinasigaranye ngahera enda wiyongere ugura ibishyimbo, nutabigura ubireke. Dore iki se? Garukira. Nsumira gike ubwo uvuye ku kabari, ntureba amajido ejo bundi mwankubise n'iki n'iki, munyita umujura ndengana. Umunsi sha nanjye nzasangamo kuguhondagura, nzakubita mu cyico. Ndukubita. Ngiye nkubwiye gutyo gusa, Ndukubitwa. ubyumve nk'ukuri. Nkubitwa genda inka. Bazagukura gahoro sago natabageza abona mugenzi wanjye. Agira atankubita. Sha, amajido mwankubise do ubu n'ubu hano ntihakora, eh? Hano hono no sinyi hako gike. Gike, Ureba, bari mu bambere dufitanye ikibazo muri ino karitsiye. Nuko nubaha umudamu yakora umuyobozi, ubundi wowe Ngaho si ibeshya ahubwo. mu zuru. Ibeshya. Gike, nuko ubyibushye. Ibeshya. Mba nkubwire, inkoni mwankubise nkisanga ryakugaritse icupa gato, nzaza niwe nongereho. Kandi noneho nsanga imodoka yakugusha cyangwa se hari iki cyakubayeho, ari njye mburaho gusa, usibye kuza mporahoze gusa uburyo mufite hano she. Ahubwo kuki twibagiwe? Habura mwicaga inzoka ubundi. Kuki nibagiwe kumena amajigo? Umena impamvu wabyibagiwe nibwo bujiji wakoze, nibyo kosa rya mbere wakoze. Umva rero nkubwire. Njyewe umva Ari ari ubundi witwa nde? Nde? Wowe. Izina? Hari undi uhetse? Si ngombwa cyane, murabarura. Njye ndakubwiye ngo ibintu nkora umenye ngo abe n'uwo nkomoko nzabimubwira ko mpemukiye. Ukubita umuntu nta n'ibimenyetso. Kugukubita se ntayo Hano n'ibimenyetso. Wari ushingikirije iki? Ubwa mbere wumvise umuntu uzira ubusa cyangwa se Ukuntu ungana ugaragara nk'uzi ubwenge, ariko niba ukesha. Urabona uzira ubusa? Ngewe nkurebye nibuka ikirahure cyabaga mu rugo, urabonerana. Oya, urabona uzira ubusa? Yewe, nkubwiye gutyo, ndazira ubusa. Hari ibimenyetso wari ufite? Byonyine n'isura yawe yonyine Kandi muri umuntu abo mwita ngo muri yayikuziza. ababyeyi, isura. Isura yawe yonyine Ndetse iteye narayiguze. agahinda. Eh? Naraguze ngo ntende nteze ingaro, cyangwa nawe ntabwo urireba? Sha, wowe warayibye. Reba. Iyo sura warayibye Yaba kuko wari uzi uburyo ureba, none ngewe muri maso nibuka imbabura yaka neza. Njye simpamya yuko n'Imana yarema umuntu ikamuha amajigo ameze gutyo, ikamutaka ku buryo wagira ngo Se ku buryo ni njye utuvafure. yajya kundema ikamba inda imeze nk'iyo y'igisabo, wagira ngo ni mu nyanja bafashe bayishyira mu iteme. Nonda narayubatse we, nonda narayubatse. Wabuze ibindi, abandi bubaka umutwe ukubaka inda. Wowe nibwo bwenge buke ufite. Reka nkubwize ukuri, ni uko n'uwo mudamu ko ari umuyobozi, ariko ntihande nimara kukurakarira nkagusa nk'ahantu. Urampungira iki? Ubu umudamu wanjye ndamugendana, turi kumwe, urampungira? Uzi impamvu naguhunze? Ni uko uyu munsi nashaka no guhangana nawe. Impamvu nkora uriya mudamu w'umuyobozi, ariko ibyo wankoreye soze kabwira kandi ngo ukazamurira, ninsaba ureba wakugaritse nzarambikaho ibuye. Sura. Winkerereza. Defo Wanasinze. Gasenda amazi. Ubundi ubwo utanga ibitekerezo bihe ko ndeba ntabyo ugira? Umuntu aragenda agasa n'imbeba ahandi hantu. Wabonye umutwe w'imbeba? Wabonye umutwe w'imbeba sha? Uragenda ugasa n'imbeba, ukagira umunwa muremure. Ndacyo guhangana nawe hahandi waba, ariko ninsanga ari ikintu cyakwegamiye nzongeraho ibindi bintu biremereye kugira upfe buhoro buhoro buhoro. Uragapfa amaso usigaze ndakurya gakubitwa n'agace. Wowe uragakena, ukora kore nta n'ijana ugira. Kwanutse nabi, ndagakene nkora, uragakorwa mu nda n'inyabutongo. Umva, nushaka kumenya isura yawe uzabanza umenye abantu b'abahanga ubabaze ngo Yaba icyaha nta uzi gisa ubwenge buke ufite. Usa n'icyaha. Munjije uri uwa mbere, nta nubwo uri umukumbi wazo. Wacyahawe. Aberwa no kwinera. Wacyahawe. Ariko wayumvise uburyo iryoshye? Nubwo nzi ubwoko bwayo, nuko ndeba handitseho ikiromani. Nze, nabonye utamira n'icupa, uzi yuko uyimazemo? Ngira ngo ure n'akandi, numvise karyoshye ko nasanze katameze nka cya kigage menyereye kwinywera se. Cyakora icyaka ubu najya uvuye mu murima iracyuzuye yose. Rangurira n'akandi, ndumva karyoshye. Si ubundi agafaranga gakuye he k'ibi ngira ngo binywebwa n'abazungu b'i Burayi? Ako njyewe uko ubizi nakwirirwa mu murima nkataha ntasomye agacupa? Anariteganyirije. Wa mubyara wanjye uba mu mujyi ubwo aheruka kuza yarakanguriye, ariko sinzi n'ubwoko bwako, mbona ninywera. Ntukambwira abo bo mu mujyi iyo za Karame. Kigali. Kuki utavoma aya mazi uyu muhanda ngo uwukore? Urabona nzajya njya no gukora mu muhanda koko? None uhemberwa iki? Mwiriwe bagabo. Mukomere. Komera komera. Mukomere, mukomere. Ah, ko mvuye mu murima se? Njye nanakaraba. Mvugira hariya warangije kubangura ibyo bikobokobo byawe ngo ni amatwi. Ni njyewe bosi hano, dore uko kindora. Mpereza icyo nywa aho ngaho. Urashaka iki se cyo kunywa? Ariko se ntabwo wahembwe? Ariko hano ni ukwishyura mbere. Yampaye, mpereza norisi hariya, gira bwangu. Ubuzima bwacu rwose kone. Mwari amahoro, ariko ntari. Ari nyizanye. Urebeye inyuma nta kibazo. Fungura. Banza unyishyure. Iki? Banza unyishyure. Ariko irinisha mu rugo iwanjye ngo mbanze nishyure? Bamaze kumbwira yuko nta muntu ngomba gukopa. Bande bakubwiye gahinda? Sinjye uguhemba. Ufitemo amadeni, urabizi, uraza ukanywa tugashyira mu gakayi tukandika. Rero yambujije singira undi muntu nkopa, yaba ari nawe, unyishyure mbere. Ariko ubundi Muze, hoya. Zana iyi nzoga. Hoya, ntayo nguha. Ariko we urampemba, ndaguhemba. Muze. Dekura.